ndetse no kuyubaha, nanjye izanyubahisha. Imana nyizirikaho, narinje kukubwira ngo ambara imbaraga, ureke twubahe Imana, Imana izakora. Ngo mubwire ngo hari ihumure muri iri jambo ukomereyemo, ugize guhamya cyane ukabwira Sanibalati na Tobiya, ntabwo nzi Kiranutsi uzame iherezo ryiza uzanimira. Nuyirwanira ishyaka ukayihamiriza. Uyu mugabo Nehemiya yarayihamirije, aravuga ngo nta mpamvu yo kumanuka, ngo manuke mbasange, ngo ndakora umurimo ukomeye. Nawe hari umurimo urimo urakora. Ndashima Yesu ko wakoreye Imana adakorwa n'isoni. Imana yandinze, namwe yabarinda. Imana yansize isura, namwe yabarinda. Hari icyo yakora muri ubwo burwayi bwose. Ndashima Yesu ko yandinze, nawe yakurinda. Unyitegereje, ndumva nakwaturira amaraso ya Yesu ku buzima bwa buri wese uneze amatwi kandi urimo uranyitegereza. Sanibalati wawe, sinzi Tobiya wawe, ukamubwira ngo ndakora umurimo ukomeye. Uyu murimo ukomeye waturinze amarozi, uyu murimo ukomeye waturinze amahembe, uyu murimo ukomeye ujya uturinda kanseri, ujya uturinda uburwayi bukomeye. Imana ikahatubera, Imana ikora ibikomeye. Zedisayigide enimandositide gode. Ndashaka guhumuriza buri wese uneze amatwi ngo nta Imana itagukura, nta nayo itagushyira. Imana yandengeye ikandinda, kandindira muri iri jambo. Ndi umugore wishingikije ku Uwiteka ngo Imana isangirire neza, mbona ineza y'Imana. Ndi umwe mu bagore Yesu agiriye neza, arindiye mu bwandu, abana bavuka ari bazima, naranduye kera. Nkomerera kuri iri jambo, numva nejejwe n'uyu mugabo Nehemiya. Ndavuga ngo ngiye kugira ishyaka ryo gukorera Imana. Indindira mu bwandu, Imana imbera amaso, Imana indindira abana n'amagingo n'ubu ntawacisha amaso. Iyo andinze Berise, nawe yakurinda. Password ni ukubaha Imana, password ni ukwizera, password dosayi ni ukwihangana. Mbabarira wihangane, mbabarira wihangane. Narinje kukubwira wowe nkurikiranye, wowe ureba uteze amatwi, nje kukubwira ngo gira ikintu cyitwa kwihangana, kuko mu kwihangana hari ibisubizo, mu kwihangana harimo amahoro, mu kwihangana harimo gukomera, mu kwihangana Imana ikora iby'ubutwari. Irankomeshe, irambwira ngo dosayi nzakugirira neza, nzagukiza uburwayi. Ndyamanye isezerano, yakoze byinshi byinshi kuri njyewe birenze. Numva nshaka kugusangiza ngo nkubwiye ngo komera mu buntu bw'Imana, Imana yawe izakugirira neza. Ndumva nshaka gusengera abamama banyitegereje, abagabo ndetse n'abasore, abakobwa n'abasaza.